igicamunsi cyiza bakurikiye BTN TV aho muherereye hose ikaze mu mwanya tubagezaho amakuru. Amakuru yacu akaba agiye kwibanda ku ngingo z'ingenzi zikurikira. Mu nama yiga ku bucuruzi ya Golden Business Forum, Minisiteri y'Ubucuruzi n'Inganda igaragaza ko isoko rusange rizatuma habo gukorera hamwe abantu n'ibintu bakagenda ku buntu. Naho ku munsi w'ejo mu gitondo cyo ku wa gatanu umugezi wa Nyabarongo abaturage barohoye umugore wari ugiye kwiyahura nyuma y'itotezwa avuga ko akorerwa n'umugabo we. Hanze y'u Rwanda, umuryango we kwasi watangaje ko amaze kugena umunsi utaratangazwa ingabo z'uyu muryango zigomba kwinjira muri Nigeria kugira ngo zisubizeho Perezida Mohamed Bazoum uherutse guhirikwa ku butegetsi n'abarinzi be. Namakuru mujye kugezwaho nanjye Latifa Banege mfatanyije na Yves Iradukunda ku buhanga bw'ibyuma tubahaye ikaze makuru mu buryo burambuye. Amakuru yacu tuyahereye aho ku munsi kuri uyu munsi kuwa gatandatu tariki ya 19 Kanama Perezida Paul Kagame yakoranye umuganda udasanzwe n'abayobozi ba Giants of Africa. Wibanze ni Masai Ujiri n'abandi bakorana nawe. Ujiri hamwe n'abandi bakorana bagiye kumara hafi icyumweru mu Rwanda bitabira iserukiramuco ryakiniwemo imikino ya basketball yateguwe na Giants of Africa hagamijwe gukomeza guteza imbere uyu mukino mu rubyiruko. Uyu muganda udasanzwe wabereye mu mudugudu w'icyitegererezo wa Karama aha ahitwa Norvège mu murenge wa Kigali mu karere ka Nyarugenge. Muri uyu muganda kandi hari n'abandi ba minisitiri harimo na minisitiri wa siporo Madame Aurore Mimosa Munyangaju ndetse n'abandi bayobozi muri guverinoma y'u Rwanda. Amakuru tutakomereze aho Minisiteri y'Ubucuruzi n'Inganda igaragaza ko isoko rusange rizatuma habaho abakorera hamwe ndetse bikazihutisha ishyirwaho ry'urugaga rwa gasutamo ku rwego rw'umugabane. Ni mu gihe umuyobozi wungirije wa Komisiyo y'Umuryango wa Afurika Yunze Ubumwe avuga ko ubutunzi bwa Afurika atari umutungo kamere gusa. Inkuru irambuye na Kevin Christian. Minisitiri w'Ubucuruzi n'Inganda Professeur Ngabitsinze Jean Chrysostome wafunguye inama yagaragaje ko abikorera bakwiye kumenya ko isoko rusange rya Afurika ribo ryashyiriweho bityo bagomba guharanira kubyaza umusaruro amahirwe ahishwe mu masezerano ashyiraho iryo soko. Gusagaragaza ko hakigenewe kugira byinshi bikorwa n'ibihugu bimwe kugira ngo hakurweho imbogamizi zabangamira amasezerano arishyiraho. AFCFTA is meant to create a single continental market for goods and services. Gushyiraho isoko rimwe ryo ku mugabane ku bicuruzwa na serivisi bituma n'abashoramari bakorera hamwe bakagenda ku buntu, bityo bigatanga inzira yo kwihutisha ishyirwaho ry'urugaga rwa gasutamo ku rwego rw'umugabane. Turi hano uyu munsi kugira ngo tuganire ku mahirwe no guteza imbere uburyo bwiza bwo gukoresha ayo mahirwe akabyazwamo umusaruro. Abitabiriye inama barebe hamwe uko abikorera batanga umusanzu wabo kugira ngo amahirwe yazanywe n'iri soko rusange rya Afurika abashe kubyazwa umusaruro hagamijwe kubaka ubukungu bwa Afurika. Umuyobozi wungirije wa Komisiyo y'Umuryango wa Afurika Yunze Ubumwe Dr. Monique Nsanzabaganwa akaba yagaragaje ko ubukungu bwa Afurika butagaragarira mu mutungo kamere gusa, ahubwo ko buri mu bigo bito n'ibiciriritse byashinzwe n'abana ba Afurika barimo urubyiruko ndetse n'abagore. Ikibazo cyaje mu ntekerezo zanjye ni ukwibaza ngo ni ubuhe bwoko bw'ubutunzi, n'amabuye y'agaciro, ibirombe bya peteroli cyangwa ingufu? Afurika yuzuyemo amahirwe menshi n'ubutunzi bwinshi, ariko ubwinshi ntabwo bubyazwa umusaruro. Ubutunzi bwa Afurika bwihishe muri za miliyoni z'ibigo bito n'ibiciriritse, kandi byinshi biyoborwa n'abagore n'urubyiruko. Iyo tuvuga ku butunzi bwa Afurika, ibyo ntitukabyibagirwe. Bamwe mu bitabiriye inama kandi bagarutse ku ngingo zitandukanye zirimo guteza imbere ubuhinzi n'ubworozi nka rumwe mu nzego zifatiye isi runini atari Afurika gusa, byaba ngombwa hakanashyirwaho banki yihariye y'ubuhinzi n'ubworozi. Iyi nama ikaba yararangiye hafatiwemo imyanzuro iyobowe n'uwo gusaba ibihugu bitandukanye gushyira umukono kuri aya masezerano, ndetse n'ibikigenda biguru intege byo bikihutisha ibikenewe. Iri soko rikaba ryatangira isoko rusange rya Afurika ryitezweho kuba isoko rya mbere ku isi rigari kubera abakaba miliyari imwe n'ibice bitatu barihurira
mu biteganijwe ko hejuru ya 90% by'ibiciro bya gasuta mu bizakurwaho by'umwihariko ku bicuruzwa byasonewe mu mwaka w'2021 kandi hari gahunda iteganya ko hazakomeza kugabanya ibiciro mu gihe cy'imyaka 10 iri imbere bikaba bivugwa ko 70% by'ibicuruzwa byasonewe imisoro mu gihe cy'imyaka 15 mu gihe 3% ari byo bitigeze bikurirwaho imisoro u Rwanda rukaba rwaramaze kuzuza ibisabwa ari nayo mpamvu rwemejwe n'ubunyamabanga bw'isoko rusange rya Afrika nka kimwe mu bihugu birindwi byatangirijwemo iyi gahunda. Ibarushimwe biwiki Kevin Christian BTN TV i Kigali. Tumushimire Kevin Christian. Amakuru tutakomereze aho abaturage bo mu mudugudu wa Nyabibuye kagari ka Gikombe umurenge wa Nyakiriba mu karere ka Rubavu batabaza inzego z'ubuyobozi ko zabafasha kurikirana rwiyemeza mirimo ko basize ku manga y'umusozi ubwo yacukuraga umusenyi none bakaba bahorana impungenge yuko abana babo bazagwa muri iyi manga. Ubuyobozi bw'umurenge buvuga ku kibazo bukizi bwanafashe umwanzuro wo kuba buhagaritse imirimo yakorerwagamo imuri irambuye na Jacques Twishime. N'abaturage bo mu mudugudu wa Nyabibuye akagari ka Gikombe umurenge wa Nyakiriba wa karere ka Rubavu bavuga ko ngo bahangayikishijwe na rwiyemezamirimo wacukuraga umusenyi muri iki kirombe abizeza ko bamwegereye azabagurira ngo ariko akaba yarabasize mu manga atabishyuye. Bacukura bavuga ko barishyura abaturage bari hejuru yayo babashira kumanga arangira parika kubishura ndi yabishura. Bamwe mu baturage baganiye na BTN TV bayitangaje kubwo bashyirwaga ku manegeka basezanjwe kuzabwa amafaranga bakimuka bakajya gutura adashyira ubuzima bwe mu kaga ngo kuvuga gakomeza gucukura ngo ariko bagategeza ko bazimurwa amasagera mu kirere. Ngo tuzi ko agomba kugurira abaturage baramaze gushyira ku manegeka nabo bakareba aho berekera uko mbere atari yacukura yari afite umutekano nta manga ihari ariko amaze gucukura urabona habaye imanga. Twe twiteze ko agomba kuza kishura abaturage bari hejuru kugira ngo baje gutuzwa baturaho bashaka hatashira ubuzima bwabo mu kaga kuko na mbere yaho batari bacukura hari ahantu hameze neza habaye imanga kubera ko bahashize kariyeri. Bakomeza bavuga ko ngo bahangayikishijwe n'ubuzima bw'abana babo ngo kuko bahora babunza imitima kubashobora gukina bakwiruka bakagwa muri iki cyobo bityo bakasiga ubuzima. Ndi waharerera umwana agiye gato agahirimayo n'amagufa ndibagabona ni kirekire cyane. Twebwe dutegeza kunywa arashaka gukina akagwamo niyo tugiye ngahandi bakwe tubasise tugira ngo wenda baragwamo tukaba dufite ubwoba. Imbungizi ziba ziri kuvuga tumese umwana uramutse yerekeyeyo cyangwa se tungo ryerekeyeyo ntawe yagaruka urabona nawe urabona ni umusozi muremure ahantu afite nka metero zigeze mu metero ijana hagize umuntu uzenuka n'amagufa ndibwira ko atapfa kuboneka. Nanone bakomeza bavuga ko ngo batiye umwenyenye n'amazu batuyemo ko hari ubwo ashobora kuzabaridukaho. Ngabuca umutingi tuje yanzu ndaho yasigara pe ngo hari hari dutse gatoya ngo n'ahandi hose byahita bigira ute n'ahandi hose byahita hatari duka. Nanone bakomeza bavuga ko iki kibazo bakigejeje ku nzego z'ubuyobozi ngo ariko ntibahabwe igisubizo. Barahageze ariko ibibazo bashakaga ntacyo bakozemo na kimwe abaturage banabereye aho ngaho rwose ndi babone yuko turi ku manegeka koko. Ngo rero ndakunda twese twavuga ngo uriya wadusize ku manegeka niba bagumye gukurikirana noneho akareba ukuntu ko yabigenza niba yatwimura niba atatwimura akagira nawe icyo yasobanura. Ku murongo wa telefoni BTN TV ganira n'Uwimana Vidasti umunyamabanga nshingabikorwa w'umurenge wa Nyakiriba yadusubije muri aya magambo agira ati twarabibonye aho kugeza ku kirombe cyarahagaze ntabwo kirimo gukora. Tugende ikijyanye na buriya abaturage batuye ko bagaragaza impungenge ko abana babo bashobora kugwa muri cya cyo ubwo ni ikibo mu bateganyiriza aho bagomba gutwara niho bacukuye ntabwo barengeye mu baturage. Ariko hari ibyo atari yakoze byo gukotira ikirombe kandi biba biri mu masezerano. Ibyo ngibyo rero ibyo twamuhagarikiye tubisaba ko abanza akabikora. Icyifuzo cy'abaturage ngo ni uko ubuyobozi bwafasha kubona ubutabazi batarasiga ubuzima kuri iyi manga basizweho. Jacques Twishime, iyi ni BTN TV mu karere ka Rubavu.
Mbibutse ko aya makuru mushaka kuyasanga kuri Facebook yacu ariyo BTN TV Rwanda. Amakuru yacu tukomereze aho abaturage batabariza abana babiri bo mu murenge wa Mareba mu karere ka Bugesera nyuma yaho se ubabyara yitabye Imana naho nyina akabata akajya gushaka undi mugabo kuri ubu bakaba bari kurara hanze mu mifuka. Inkuru irambuye na Jeremy Iradukunda. Nyuma yaho papa wabo yitabye Imana, mama wabo yahise ahitamo ngo guhita yishakira undi mugabo, bityo aba bana bavuka mu murenge wa Mareba, akagari ka Bushenyi, umudugudu wa Gitega mu karere ka Bugesera, bavuga ko bakomeje kugenda babaho mu buzima bubi, ngo dore ko imyaka yirenze ari 5 barara hanze, yewe bakarara mu mifuka, mu bigunda, mu mashyamba ndetse n'ahandi, nk'uko uyu mwana mu magambo make abigarukaho. Ine iyo tubonye nk'umuntu aduha amafaranga yo kugurira indashi turarirwa ngego. Murara hehe? Mu nganda. Aba babyeyi nabo bo muri aka gace bavuga ko bahangayikishijwe n'ubuzima bubi aba bana babayemo, ngo dore ko nabo ubwabo bikomeje kugenda bibatera impungenge. Papa iwe yaje kugira gutya arapfa, apfuye noneho nyina aza kubata n'abana babiri. Amaze kubata abana babayeho mu buzima bazerera nyine, aho bagiye bakabaho ngo inzu y'iwabo sinzi uko byagenze, nyabara barabuze uburyo bayibamo kuko ari abana nyine batafite uko bameze. Mwana rero jye mubona ugira gutyo ukamubona ku musozi, ubu hari ikizu cyubatse hariya hepfo. Bambwiye ko aba bana ariho barara. Nge nagiye kureba icyo kizu, nge nsanga gifite hari igifuka gishaje ariho ubwo bwana ngo bugeza nijoro bukagenda bukaryamamo. Bana rero arara ahantu abonye ise yarapfuye, hari n'undi ni babiri bararaho babonye, ntabwo bagira ahantu baba, nta shinge nta rugero nawo kubitaho uhari. Nshize igihe nk'imyaka 5 ababyeyi ntabwo tuzi irengero, uwo tuzi yarapfuye undi ntabwo tuzi irengero ryiwe, ariko uyu mwana tusanzwe tumubona hano mu muhanda, nta ni babiri ntabwo wagira 12, ntaho ni ukurara mu muhanda, ayo bishuguri babirunze niho yiryamye. Nuko hari igihe ubu umuntu aba ari kugenda azinduka mu gitondo cya kare ugasanga baryamye nk'ara ku rubaraza basesetse biryamye nko mu mifuka. Aba babyeyi bakomeza basaba ubuyobozi bwite bwa leta kuba bwakwita kuri aba bana bakaba babahindurira ubuzima. Yewe ngo dore ko na mama w'aba bana ahari ndetse naho yashatse ngo hazwi, ubuyobozi bukaba bwamwegera bukamuhuza n'aba bana ngo yataye. Twasaba ubuvugizi nuko leta yagira uko yabitaho cyangwa ikagira uko yabakorera. Ubwo rero rwose nge ndabona nk'aba bana urebye ubuzima babayeho, nka leta ikunda gufasha impfubyi, abana twakagiye mu mpfubyi katurera wenda tukazakura. Imyaka yirenze ari 5 aba bana barara mu bigunda, yewe ngo niyo basanze mama wabo aho yashatse ngo abirukanira kure ngo kugira ngo batamusenyera. Ikindi kandi yababwiye ko ngo nibongera kumwegera ngo azimuka akajyaho batazongera kumubona ukundi, ngo cyangwa se akaba yakwiyahura ngo nabo bakamubura. Avuze ati nitujya ku mugabo wiwe aziyahura, nitujyayo azajya hano kure tutabona. Ibi nibyo byatumye umunyamakuru wa BTN TV yifuza kuvugisha umunyamabanga nshingwabikorwa w'umurenge wa Mareba, gusa niyafata telefone yacu ari nako byagenze ubwo twageragezaga kuvugana n'ubuyobozi bw'akarere ka Bugesera, tubabaza niba hari icyo bateganya gukorera aba bana babiri. Gusa nabo ntibyadukundira mu gihe ubuyobozi buzagira icyo butangaza ku kibazo cy'aba bana. Iyi nkuru tukaba tuzayigarukaho mu makuru yacu ataha. Nge ndi Jeremy Iradukunda, iyi ni BTN TV mu karere ka Bugesera mu burasirazuba bw'u Rwanda. Mushimire Jeremy Iradukunda. Amakuru tutakomereze aho mu gitondo cyo ku munsi w'ejo kuwa gatanu mu mugezi wa Nyabugogo, abaturage barohoye umugore ugiye kwiyahura nyuma y'itotezwa avuga ko akorwa n'umugabo we wanamubwiye ko azamutwikisha esanse. Urirambuye na Ndayiro Valence Papi. Yewe uramugabara n'otesa
niyama n'agahenge n'agacya mu rugo hahora intambara buri gihe igihe kimwe namucikana kwigenda nabwo akankurikirana. Ibi byabaye mu gitondo cyo kuri uyu wa gatanu tariki 18 z'ukwa 8 2023 aho muja w'Imana Chantal yafashe umwanzuro wo gushaka kwiyambura ubuzima yiyahuye mu mugezi wa Nyabugogo aho uyu Chantal yashakanye na Nshimiyimana Vedaste aganira natwe mu ijwi rye avuga ko uyu mwanzuro nubwo gayitse yawufashe bitewe n'uko umugabo we amuhoza ku nyiki. Niyama n'agahenge n'agacya mu rugo hahora intambara buri gihe igihe kimwe namucikana kwigenda nabwo akankurikirana abavuga yuko niyo najya ahantu atazi nkajyana abana b'iwacu yagenda kahatwika afata nk'inka yo mu kiraro mbese nayo arindusha agaciro. Ubwo rero yaraye nyine yirakaje ubwo tujya kuryama n'ubundi harimo kudutuka ngo nidukinge ngo minota itatu ishire tumaje gukingana aho ese uha mugabo w'ubufashwe hehe ngo ninzibe ngo nagicucuwe avuga se ibi bintu bizarangira ryari. Ubwo abavuga amagambo mbese aka kayi ntashaka no kuvugira aho ngaho kuva ninjoro sinigeze nsinzira bandi kwibaza iby'ubu buzima butarangira bikanyobera. Icyifuzo cye ngo ni uko ubuyobozi bwakagombye kubatandukanya atari ya mwambura ubuzima. Njyewe icyo nsaba ubuyobozi nuko njye bamubwira kwa mama horo nkamenya ibyanjye aho kugira ngo n'ubundi tuzicane dore ko njyewe nta n'ikintu mba navuze aho kugira ngo azamenere amaraso njye nuko yandeka kwa mama horo. Harya mufitanye abana bangahe? Atatu. Ku ruhande rw'abaturage barohoye uyu mubyeyi badutangarije uko babonye aya makuru ndetse bamwe mu baturage ba hafi b'uyu muryango bagashimangira ko Nshimiyimana Vedaste ahoza ku nkeke uyu mugore we ngo iyo amaze kunywa itabi ry'urumogi ndetse n'ibindi biyobyabwenge bitandukanye. Aho mugabo twaraturanyagira amahane cyane cyane ariko sibwo bwa mbere ahubwo sinzi ko yari umugore we ushobora kuba ari ibiyobyabwenge kuko ibintu akora ntabwo bibaho. Baturanye natwe ntabwo twaryamaga rwose kigeze neza ko ari umugore we twabatandukanye abo ngo bamutoteza ubwo atanga ubusobanuro n'abundi busobanuro bw'ibyo rero uyu mumama nari ndimo gukora ngiye kumva numva abantu barimo kuvuga ngo nibamureke yiyahure ngiye nirukanka yikubise mu mazi abantu bose bari bamushungereye nyine ngiye nirukanka tumita muzana muhungisha abantu bakabakoresheje buryo ki bakabatandukanya umwe akabukwe n'undi akabukwe nta wundi buzima mbese aragera ati ngiye w'umugabo araza akambwira ngo azampikana esanse atazadushumikana esanse ubundi nimba umuntu akubwiye ngo azakwica ashyirwa n'ubundi aruka kwisha. Ubwo rero ikiruta ahubwo yabatandukanya umwe akajya ukwe n'undi akajya ukwe ashoboka gukuri kubona confidence afite afunze mu mutwe cyane ntabwo ibi ngibi bibereye umuco w'abanyarwanda akagombye kuvuga ibijyanye n'ukuri uko bimeze naho yaba ari umugore wiwe. Yego, mu gushaka kubaza Nshimiyimana Vedaste igituma atoteza umugore we n'irikoreshwa ry'ibiyobyabwenge birimo itabi ry'urumogi yavuze ko ibibazo bye bigomba kumenywa na Yehova wenyine ngo kuko umwana w'umuntu ntacyo yamumarira. Ibyanjye bikorwa na Jehova urahera mu ijuru umwana w'umuntu ntakintu ajya akora. Ibi bibaye mu gihe ubuyobozi bwite bwa leta budahwema gusaba abaturage gutanga amakuru ku ngo zibanye mu makimbirane nka kimwe mu byahosha iyicwa ry'abagore n'abagabo biturutse ku makimbirane nk'aya. Ariko inshuro zose twagerageje guhamagara umunyamabanga nshingwabikorwa w'umurenge wa Kanyinya madamu Uwanyirigira Clarisse yirinze kwitaba telefone yacu ngendanwa ndetse n'ubutumwa bugufi twamwandikiye ntiyabusubiza kugeza ubwo yahise akuraho na telefone ku murongo. Aha haje kwiyambazwa polisi iraza yumva ibibazo by'aba bombi ubundi babapakira mu modoka y'umurenge wa Kanyinya bajyanwa ubwo ngo ubuyobozi bwe bwabasha kubagira inama. Abaturage mu matamatama basaba ko uyu muryango wakagombye gutandukanywa ngo nabo ubundi bitabaye ibyo bazahakura umurambo abana barerwe bupfubye. BTN TV mu murenge wa Kanyinya mu karere ka Nyarugenge mu mujyi wa Kigali Ndindahiro Valensi Papi. Kuracyo cyakomereje mu yavugwa mu mahanga
aho duhera muri Niger. ECOWAS yatangaje ko yamaze kugena umunsi utatangajwe ingabo zayo zigomba kwinjira muri Niger kugira ngo zisubize President Mohamed Bazoum uherutse kwirukwa ku butegetsi n'abarinzi be. Umuyobozi wa komisiyo ishinzwe politiki amahoro n'umutekano muri ECOWAS Abdel Fattah Musa yavuze ko ingabo z'uyu muryango ziteguye kujya muri Niger igihe amabwiriza azatangirwa. Yakomeje avuga ko umunsi wamaze kwemezwa ariko utaratangazwa. Mu kimwe gishize ECOWAS yategetse ko ingabo zayo zishinzwe gutabara aho rukomeye zitegura kwinjira muri Niger kugira ngo zikureho ubutegetsi bwa gisirikare bwagiyeho ku ya 26 Nyakanga. Ku munsi w'ejo kuwa gatanu Musa yavuze ko intego ya mbere ya ECOWAS ari ugusubizaho ubuyobozi bugendera kuri itegeko nshinga kandi ko bigakorwa mu gihe gito gishoboka. Magamba ye ati ntabwo tuzajya mu biganiro bitarangira, bigomba kuba ibiganiro bitanga umusaruro. Dukomereze mu gihugu cy'Ubushinwa aho leta y'Ubushinwa yatangaje ko perezida w'igihugu Xi Jinping azitabira inama y'abakuru b'ibihugu byo mu muryango w'ibihugu biri kwihuta mu bukungu BRICS giye kubera muri Afrika y'Epfo. Amakuru y'uruzinduko rwa perezida Xi Jinping yatangajwe na ambasaderi w'igihugu muri Afrika y'Epfo Chen Jiangdong. Inama y'iminsi itatu izabera i Johannesburg ku tariki ya 22 kujya ku tariki ya 24 Kanama muri 2023. Amakuru avuga ko biteganyijwe ko ku munsi wa nyuma w'iyi nama Xi Jinping azagirana ibiganiro na bagenzi be bazaba bahagarariye Afurika y'Epfo, Uburusiya, Ubuhinde na Brazil nk'ibihugu bahuriye muri uyu muryango. Biteganyijwe ko kwa mbere kujya i Johannesburg perezida Xi Jinping azabanza guca imbere Pretoria akakirwa mu cyubahiro na mugenzi wa Afurika y'Epfo Cyril Ramaphosa. Nshimira mwebwe mwese twabanye kuva amakuru atangiye kujya tuyageze ku musozo. Nshimira Yves wari kumwe na Santana badufasha ku buhanga bw'ibyuma. Mwese rero mbifurize kugira igicamunsi cyiza. Bari kumwe na Angela Tifa Banege.